tunu kushambulia rangi za kushambulia uwamaze kushambulia kamutereta kamusambanye nikutuza wita umurozi wa maruko amutereta sino kwita umuntu burozi ngo nimara musambanye ugiye gusenga uza wiriga umutuka ngo ni ruhagwa akohereje message isa niremereye ukajibwe ukaja gusenga ariko twagera hijyuka zuvuga ngo uriya numurozi murozi urimo kwirwa mu ryo imisimo Prezifiti zo ntambara nishi z'abanyumbe akakubwira ngo muri mu materaniro azamwita umurozi nyuma ya materaniro ntaza umurozi nyuma ya materaniro ni umugore we nyuma ya materaniro ni indaya ye mapepo bamara bakemera ngo ko barakoreshwa n'Imana iyo ni majisi umwuka w'Imana nta mwuka w'Imana wotereta ubwira umuntu ngo tereta numara unamusengere ndabizi ko aho ngaha ndi mwonyeganyega mwari mwasaze hano ibyo byabyari byatsi Aha nti munyeganyega ukumumaze kugira gucya niko muhimenyera bararangiza benshi baje gusomana hano aha kumujyango yariko yuzuzwa yariko yandika mandiko yariko ateri korali bakamwikiriza ararangiza hano afite uwo basomana na pep igihugu kizokira mwebwe mwateje igihugu akajaga ntabwo ibyacu byose ni akamenyero nta mupagani tugira mupagani wacu aba mu ikanisa tabaro ibindi bihugu bigira abarozi bakaza hanze bagakora ariko abarozi bacu aho babarizwa ni mu ikanisa ibindi bihugu biteye imbere abasambanyi babo babakure bagahembwa amafaranga akomeye ariko twe abasambanyi bacu baba ku gatuti ibirara zayogoshe mu bindi bihugu bigira amafaranga birahembwa na leta bizwi na leta ntawo bakoraho ariko twebwe izacu zananiranye bamwe na badiakoni abandi na bakuru b'abayumbe abandi na baprezida bakorari babamuntu nyuma yo kumenya imana twarayimenyereye ako imana itari duha umwuka nk'uwa Eliya sarire noneho muze kumusengera abashumba umwuka w'umuriro gusa gukongeza aho sanze umuhungu yasombana ugakongeza kandi two twika aba babiri abandi bose boreka imana igomba kutumanira umwuka wifuhe kijya Eliya ry'umukozi w'imana wari kubabwira ngo akajagari kari kabaye nawe muze tuje kwerekana imana nyama muze tuje kwerekana imana iri bumanurisha umuriro iyo niyo ma baragenda ku musozi w'i Karumeli kunda amagambo yari yaravuze ngo mana Ibrahimu na Isaka na Yakobo ariko nkunda ijambo yavuze aravuga ngo ma ngo nanje umugaragu wawe ariko Yesu we tiwongira nka Eliya ngo kwereke igomba kutuheza imbaraga nk'iza Eliya cya kabiri kadutiza umwuka w'abana b'inkuba Yohana na Yakobo turista ibintu byama bigira gutya birashanjemwa ikibaye cyose ni mwiteraniro ikibaye cyose ni korali ikibaye cyose ni pastoro ikibaye cyose ni evangeliste ikibaye cyose mwamenye imana murayimenyera cyabivuze neza aravuga ngo nuwite ku bintu mye ubabwiye ngo imvi ikibazo washaturutse baso na basogokuru ngo batutsima ngo bagera mu gihugu shiza batamba ibitambo bidakwiriye baranezerwa ni ikihe gihugu cyari kiruta kiriya cyacu ni ikihe gihugu cyari kimeze nka kiriya tumuri mukubona hano ko siweji zitwara abantu bagapfa twara abahiriya mu nzuzi nti zitwara abantu ariko mutaru na siweji zagwa hano umwaka ushize ntiyari tumaze se n'umwaka ushize urebe ngo ubucafu butwaye umuntu urebe n'ukuri kw'Imana igugu zutembera ukabura aho uruzi ruva ukabura aho zarutembera ariko twabaye mu nzuzi tutarabona inzuzi zitwara amazu ariko ejo bundi imana ngo ikore igitangaza siwagize zitwara amazu ndahumikwa igitabo cya Ezekiyeli igice cyaho cya 20 urahera kuri 27 umanuke wiki kuri 30 Ezekiyeli
makumyabiri makumya na karindwi ukamanuka kadusome twese twahabonye mu izina rya Yesu Kristo nuko rero mwana w'umuntu uvugane n'ab'inzu ya Isiraheli ubabwire uti Uku niko umwami witeka avuga ngo basobarantutse ubwo bancumuyeho kuko namaze kubagenza mu bihugu Icho narahiriye kubaha. Babonye umusozi muremure wose. Nigiti gitoshe chose. Baherako. Barahambira. Ibitambo byabo. Kandi aba aribo babiturira ituro ryabo. Barandakaza. Bahosereza imibavu yabo. Kandi bahusukira n'amaturo yabo. Nibyo kunywa. Yego. Maze ndabaza nti. Impamvu zibyo. Izongoro mujyana niki? Nico chatumye izina ryazo ryitwa Bama kugeza n'ubu. Amen. Gitabo cha Habakuki. Igice cyaho cya mbere umurongo wa kabiri wonyine. Habakuki igice cyaho cya mbere no kuri kabiri. Kadusome. Uwiteka we. Nzataka utanyumva ngeze ryari. Ngutakira iby'urugomo ruriho ntubikize. Amen. Bwana sifiwe. Hallelujah. Reka mvuge mu mwanya mutoya. Ijambo rijanye na teme yacu ariko nje narihawe umutwe w'amagambo uvuga ngo nyuma yo kumenya Imana twarayimenyereye. Habayeho kumenya Imana ngo buce tumaze kuyimenya turayimenyera. Akamvuga iryo jambo nimara nicara abakozi b'Imana baza kutugaburira. Kare batuganirije amagambo meza ajanye no kuganira hejuru ijambo twatuvuga by'uko Imana igomba kugira neza tukongera gusubira iwacu muri gakondo. Babimbwiye tekereza amagambo menshi ariko ayangaya bariyo andusha ingufu cyane. Mutima urambwira ngo uganire hejuru y'ijambo rivuga ngo nyuma yo kumenya Imana twarayimenyereye. Aya magambo dusomye mu gitabo cya Ezekiyeli. Imana yonyine niyo yabwiye Ezekiyeli ngo agende abwire ubwoko bw'Isiraheli. Iramubwira yonyine ngo umva uko Uwiteka avuga kandi ubwire abayisiraheli. Ariko muri aka kanya reka tureke Isiraheli tubwire ubwoko bwacu. Tureke kuvuga abandi bo hirya, tuvuge twebwe turi hano. Nta bundi bwoko bwagiriwe amahirwe nko gutunga Imana kimwe. Sinzi wenda simbizi cyane, sinsoma indimi nyinshi, sinzizi ngo wenda ndebe mu mateka hariho wenda na za Isiraheli. Ariko niba ari igihugu cyangwa ubwoko bwagiriwe amahigwe bwo kumenya Imana kandi bakavugana n'Imana, Imana ikabakoresha ibitangaza n'imirimo, n'ubwoko bwacu. Niba ari ubwoko bwagiriwe amahigwe bukavugana n'Imana bagasengera abagwayi bagakira bagakiza indwara zikomeye, Imana ikababwira ikintu nonejo kikaba, ikabereka inzira, ikababwira ngo iyi ntimu yicemo muce muri iyi ngiyi muzogera kuri ibi, n'ubwoko bwacu. Ariko nyuma yaho nga Hezekiya yavuze aravuga ngo umva, basogokuruzana baso batutse Imana. Dukeneye kuko bashobora kutubwira ngo nidusamuke ruguru
ni byiza na mahoro ariko hari impamvu itotuma tutazamuka ruguru idatewe na mayi idatewe n'ababembe idatewe n'abanyintu idatewe n'abafurero itewe natwe ubwacu bwite mbere yuko twamenye Imana ngo tumare buce mu gitondo turayimenyera nyuma yuko twahawe Yesu Kristo aravuga ngo baso na basogokuru batutse Imana batutse Imana bamenyereye Imana Imana yaratwinjiye tujamo apotre abitubwiye ku mama yatubwiye ngo Imana ije kurema umuntu yaduhaye urugero aratubwira ngo izi gufungura ikabanzi kakwinjizamo ibintu ikabona kugushira ku isi ariko twebwe twamaze kubona Imana ni kiye giterane cyokogwa cy'abamambure ngo kireke kwitabwa ariko inyungu z'igiterane zivuyemo nizi twagomeye Imana tuja mu byaha imitima yacu itarahindukira ngo ize yikubite hasi isaba imbabazi Imana twongere dutakambira Imana tuyibwire ngo niba ari abatubanjirije niba ari twebwe turiho wamana we tubabarire ariko wongere ugarurire ubwoko igihugu haleluya mwonemerera ngatanga haleluya samurira Imana ishuhe haleluya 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 Bwana sifiwe amen ndabizi ko aho ngaha nti mwonyeganyega mwari mwasaze hano ibyo byabyari byatse aha nti munyeganyega uko mumaze kugira gucya niko muyimenyera bararangiza benshi baje gusomana hano aha ku muryango yariko yuzuzwa yariko yandika mandiko yariko ateri korari bakamwikiriza ararangiza hano afite uwo basomana na pep igihugu kizokira mwebwe mwateje igihugu akajaga ntabwo ibyacu byose ni akamenyero nta mupagani tugira mupagani wacu aba mu ikanisa tabaro ibindi bihugu bigira abarozi bakaja hanze bagakora ariko abarozi bacu aho babarizwa ni mu ikanisa ibindi bihugu biteye imbere abasambanyi babo babakure bagahembwa amafaranga akomeye ariko twe abasambanyi bacu baba ku gatuti ibirara zayogoshe mu bindi bihugu bigira amafaranga birahembwa na leta bizwi na leta ntawo bakoraho ariko twebwe byacu zananiranye bamwe n'abadiakoni abandi n'abakuru b'abayumbe abandi n'abaperezida bakorari baba muno nyuma yo kumenya Imana twarayimenyereye amen hangire ucyane ishake insozi Nukuri yatugezemo asigaye abana natwe ngwino we yose we umutima wawe umutima uraririmba yuko nabohowe rwose negere umwami Yesu Les hommes pro de vakita shine banua. Zamuri mane chuba yo. Tukuzo Yesu. Hallelujah. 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 Arabwire Yesu. Mwako na Imana baso baso na baso gokuruza. Batutse Imana. Bagome Imana. Bagiye mu bidakwiriye. Habakuki yavuze ngo uwiteka we zataka ngeze ryari. Muzi gihe tumaze dusengera kintu kibazo. Zataka ngeze ryari utari kunumva ariko ngo buri giyo senzu uzunere tuzurebe uzutwereka ibi bitwakoze ariko ntibohindukira akagombye kugira umunde ejo guhera mu gitondo abapotre na ba bishop bakicara ejo guhera mu gitondo umambure wese uri hano hakabaho guca kundarasa hakabaho guca kundaraza kandi Imana ikazishoboza aba bakozi b'Imana n'abanyamasengesho udaciye kundaraza neza bagasenga bakamenya icyo yasigaje bakamubwira ngo wewe uragaruka kandi utagaruka urava mu bwoko kura duteza ikibazo gira gushya uri muzima ariko
cyane mu izina ya and so the king gave us on Pakai to some of him and his wife. Hallelujah! Have a cooking of him and Maraca Magambo! Arabugan was lost, Takangasaga! Kukisha Chakata to Chaki no Gitavo, have a cookie of the Ngui Teka and Babari to Hamburu Murimawawi. Babari to Hamburu Murimawawi and Gomurino Nyakaya and Yuma. Wakandi no Murakari. Wibuke kubabarira turagusabye imana nubwo twagomye ariko wibuke kubabarira wibuke kubabarira nubwo abantu imitima yabo itayiza ngo yikubite imbere yihane ariko wa uzurangiza kure utanga imbabazi twamenye imana iratwinjira tujamo itwicaramo ariko turayisuzugura tuyifata nk'amukuru wacu tuyifata nk'ibonetse tuyifata nk'ibonetse nk'iraho ngaho umuntu n'ugushamburiye arangiza gushamburiya uwamaze gushamburiya akamutereta akamusambanya nigute uzawita umurozi wa maruka amutereta sino kwita umuntu umurozi ngo nimara musambanye ugiye iwe gusenga uzawirirwa umutuka ngo niruhagwa akohereje message isa niremereye ukajibwa ukaja gusenga ariko twagera hijye ukazuvuga ngo uriya ni umurozi umurozi urimo kwirwa mu buryo imisimu Prezifiti zo ntambara nishi. Zaba yumbe. Aka kubira ngo muri mu matera ni laza mwita umurozi. Nyuma ya matera ni ntaza umurozi. Nyuma ya matera ni none umugore we. Nyuma ya matera ni none indaya ye mapepo. Amara bakemera ngo ko barakoreshwa n'Imana. Iyo ni majisi umwuka w'Imana. Nta mwuka w'Imana wotereta ubwira umuntu ngo tereta numara unamusengere. Twamenye Imana. Turayimenye. Mundi sinza menye iwiteka yahinduye ibi hari nkabijya bya mbere iba yaramanuye inkoni gakubita niba ari ubwoko ikunda n'ubwoko bwacu iradukunda kandi cyane ariko abandi bakoraga ikintu cyose yonyine ikimanuka iri kabahana ariko imana itari duha umwuka nk'uwa Eliya sarira none umuze kumusengera abashumba uka umuriro gusa gukongeza aho sanze umuhungu yasombana ugakongeza bintu byose kandi two twika bababiri abandi bose boreka imana igomba kutumanira umwuka wifuhe kijya Eliya ry'umukozi w'imana bari kubabwira ngo ni akajagari kari kabaye nawe muze tuje kwerekana imana nyama Muze tujye kwerekana Imana Imana iri bumanurisha umuriro iyo niyo ma Baragenda ku musozi w'i Karumeli kunda amagambo yari yaravuze ngo mana Ibrahimu na Isaka na Yakobo ariko nkunda ijambo yavuze aravuga ngo ma ngo nanje umugaragu wawe ariko Yesu we tiwongira nka Eliya ngo nkwereke igomba kutuheza imbaraga nk'iza iri cyakabiri kaduteza umwuka w'abana b'inkuba Yohana na Yakobo Kubera kuko ibintu byama bigira gutya birashanjemwa ikibaye cyose ni mwiteraniro ikibaye cyose ni korari ikibaye cyose ni pastoro ikibaye cyose ni evangeliste ikibaye cyose mwamenye imana murayimenyera cyabivuze neza aravuga ngo nuwite ku bintu mye ubabwiye ngo imva ikibazo washaturutse baso na basogokuru ngo batutsima ngo bagera mu gihugu cyiza batamba ibitambo bidakwiriye baranezerwa ni ikihe gihugu cyari kiruta kiriya cyacu ni ikihe gihugu cyari kimeze nka kiriya tumuri mukubona hano ko siwe zitwara abantu bagapfa twara abahiriya mu nzuzi nti zitwara abantu ariko mutaru na siwe zagwa hano umwaka ushize ntiyari itumaze se n'umwaka ushize urebe ngo ubucafu butwaye umuntu urebe n'ukuri kw'Imana
igugu zutembera ukabura aho uruzi ruva ukabura aho zarutembera ariko twabaye mu nzuzi tutarabona inzuzi zitwara amazu ariko ejo bundi imana ngo ikore igitangaza siwe gize zitwara amazu ndahumiko ka ibaganze ijambo Atkonger jambo ryimwe. Boke shiki tutungi zina. Sema hallelujah. Atukuse. Mani habu shuba. Mwenye ngufa imidi. Yemi mano. Siga yungulwa hiyo e. Iyo munda. Mukaya kada ta. Iyo munda. Mukaya kada ta. Yemi mano, Kifugurushe. No si wakeno. Adoi di neta osa vega. Reje ma. Kratike de zefene malegro. Je berde no frasene maria. Sangina eta ola fige nengando. Warangje kufuguru saburiya. Tafuguru saburiya. Ongera gato. Isafu zgona ma. Ongera gato ya. Isafu zgona ma. Isafu zgona ma. Yabanyo nmushake bwima. Kubuzima bwe ku muryango we ndakivugurusha Jean de la Gros tremena osa vie je vous me degeria fa serere trete de va preconnetta angula sa ndakivugurusha mwizina rya Yesu Daki fugurush. Fuguruka! Tika pridelo! Lola e la tete tao! Bima langena genda kito! Tosa la rimerte genda karive! Antre danni a sove! Sembra hallelujah! A tukuse! Nibu kivjavae kuva kera! Natke vitu gezeho! Umuri atangi shumuri moe! Ina isa usosa Babo nagire moriri hafi Dese gutabarwa kwabo Kwari kubasatiriye cyane Umukiza bari hafi Aho hera Nifuza kuzagerayo Zaririmba na nabera
maso yawe ubwire imana ngoma shiri herezo kuruzerero ubuzima bwanje ushiri herezo kuruzerero ndaze mu izina rya Yesu Chambre de carrière. Sacarize des effets. Nisinariais. Uraka wangando kivago. Ayo midwa Jehova. Batukuzwa mwenye ngufu. Numugoro wo gutandukana nibitumaze wiki. Mana ishimwe cyane. Tokeni. Mumeze neza. Mulware de santa. Yeme mumeze neza. Cyane. Bwana sifiwe. Atukuzwe. Ongera ubwira imana ngoma. Iki nico giye ngo kure nabiri gya twavuganye. Masigihe ibyo twavuganye. Nanje tudahura biri ku musozo umwe naje kuwundi iki nico gihe ngo duhure henda ya samurushiga ubwo usenge iki nico gihe cyo guhura n'amasezerano iki nico gihe cyo gufakirana Atukuse. Sema hallelujah. Hallelujah. Agiye gusubiza mwinanga. Ubwira imana ngoma. Birashoboka. Birashoboka ko. Bwana sifiwe. Atukuse.
ubwire imana ngo sinzi abantu bandyarye bashobora kuba bari ruhande rwanje ariko vadilo ubakoreho umukwabo ukora umukwabo nkureho indyarya ningenza zanyihishemo vuga ngo haleluya atukufe twagi yega yega imana hu Oh,
icyo nifuza mwami mana yanjye uhora umbonera mu maraso umva icyo nifuza mwami mana yanjye uhora umbonera mu maraso ni wowe wenyine werurusha bose ubuntu no gutungana umva icyo nifuza mwami mana yanjye uhora umbonera mu maraso Shaka kureba ubwiza bwawe Amatwi yanjye nayo Fuza kumva ijwi ryawe Fukamye imbere yawe Yesu gutwumvire Ibyo unyifuzaho mwami Nanjye ndabikora Humura amaso yanjye Shaka kureba ubwiza bwawe Amatwi yanjye nayo Yifuza kumva ijwi ryawe Fukamye imbere yawe Yesu gutwumvire Ibyo unyifuzaho mwami Nanjye ndabikora Bwira ndabikora Bwira ndabikora Bwira ndabikora Mwami Yesu Shorori dacha Ahari bwaba bwije muri wowe Bizere ko buca Wamusi wawe wategereje Norukugezeho Azuga hagarya sezerano Wasezeranijwe Ukabwire Ukabwire imana yawe Ubunini bw'ikibazo Ahubwo mbwire ikibazo Komera ku imana yawe Izagufasha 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 Kuko imana Kuko imana sumu Binanirwa ikibazo Ahubwo menya yuko Yawiruti kibazo Izagufasha Izagufasha Uwiteka numugeri wanjye
ntacyo nzakenda anzengurutse imbere n'inyuma imbubikaribye iyo ndemerewe nihebye iwumwumuriza akambwira ijambo ryiza Ukabwire Imana yawe unini wikiwe ahubwo wira ikibazo komera ku Imana yawe izagufasha izagufasha uko Imana su winanirwa ikibazo ahubwo menya yuko Imana yawe iruta ikibazo izagufasha